Ikibazo mfite ni icy'amafaranga y'amata twambuwe na MCC ya Buyoga. Ubuyobozi bukanga kutwishyuza kandi n'ubundi bwa aribwo bwatujyanyeho ku ngufu twatangiraga mu nzira akatujyana akatubwira ko byarenze ubushobozi bwabo mu kutwishyuriza. Uyu ni Gahirwa Gilbert, ni umuturage wo mu karere ka Rulindo. N'agahinda kenshi aragaragaza uburyo akomeje kurenganywa na rwiyemezamirimo wafataga amata ku ikusanyirizo rya Buyoga bagemuriye amata mu mwaka w'2020, ariko kuri ubu ku bijyanye n'ubwishyu amaso akaba yaraheze mu kirere. Fataga amata mu baturage harimo umurenge wa Kinihira, naturuka muri Kisaro, naturuka muri Tumba, nkajyana ku ikusanizo rya Paruwasi Rulindo, andi nkagemura kuri koperative ya Kotamubi basi. Niza kubaho ubwo ikusanizo muri Buyoga ryazagamo rishyizwemo n'akarere, biba ngombwa ko badufatira mu nzira ahantu itwa Irusura bakajya batujyana i Buyoga ku ngufu za Leta, kubera ko twangaga kugemurayo bitewe n'uko twavuga ko ikusanizo rishyashya rero nta bushobozi rifite buhagije rikaza ryambura abaturage. Baza kutwemera ko bazatwishyura bazaduha serivisi nk'izo twabonaga aho twajyaga. Turagemura nta kibazo, ukwezi kwa mbere biba byiza, ukwa kabiri biba byiza, ariko batangira kuvukamo ibibazo kugeza ubwo twageze ubwo tutaya tugemura amezi atatu bakatwishyura kenze n'imwe y'iminsi 15 nayo bagatsibamo iminsi itatu tuvuga ngo amata yarapfuye. Ibyo tukabikarekarama tuvuga ngo nta kuntu umuturage wajya kumubwira ashize amezi atatu adahembwa, ugiye kumuha iminsi 15 nayo mubwiye ngo itatu muri yo yarapfuye ngo azabyumve. Uwazaga kudufata yari veterineri w'umurenge ari kumwe n'abadaso b'umurenge, twamubwira ikibazo duhura nacyo akatubwira ngo ibyo tuzicane na rwiyemezamirimo tubyigeho. Ntumwa ngo rwiyemezamirimo kubwo kuko we ari inyungu yashaka nta kintu yagira ute yagufasha, ahubwo bakadufashe nk'ubuyobozi kuko ayo mata ntagapfa mu iryo kusanyizo ryonyine, cyane ko nta nayo batwerekaga ko yapfuye babaga barayapakiye bakayakwacuruza i Kigali. Uyu Gilbert aragaragaza ko bakomeje kubyihanganira, ariko ikibazo ngo nuko nyiri MCC ya Buyoga yagiye yishyura bamwe abandi akabihorera. Tuza kubyihanganira nubwo byari birimo igihombo gikabije, bigera ubwo nubwo COVID yazaga 2020 mu kwa gatatu, kwageza turimo amezi atatu afungira aho ngaho, bamwe yagiye abishyura ibice abandi aratwihorera, cyane ko nabonaga atangiye kureka kutwishyura mitandika kongera kugemurayo. Nuvuga ngo yatubwiye ko nawe ubwe atishyurwa. Turegera umurenge watuzanyemo, umurenge baratubwira bari kubikurikirana, uko tubaza bageze batubwira ngo byarenze ubushobozi bwabo mu kutwishyuriza. Njye byaje kubaho ubwanjye mbivugana n'ushinzwe ubucuruzi ku karere, kuko ni nawe n'ubundi najyaga mbona ku makusanirizo washyiragaho n'ibyo by'amazone ngo zone iragemura amata azagemurwa muri MCC ayagemurwe hano bitewe n'aho amata aturuka. Anyemeza ko bagiye kuvugana nibura mu byumweru bibiri bakabamaye amafaranga yenda y'ukwezi kumwe nkategereza amezi abiri asigaye. Umuyobozi w'ikusanyirizo rya Buyoga ubwo yavuganaga n'itangazamakuru yagaragaje ko umuturage yaraba yarahubutse kwegera itangazamakuru, nyamara uyu muyobozi ntiyabahakanye ko amufitiye ideni nubwo abusanya cyane ku mibare n'uyu wamugemuriye amata. Hari umuntu umwe nkeka witwa Gahirwa nubwo utari gushaka kumumbwira, yaje kuri bisi n'abo murimo 2021 amafaranga murimo yaborozwe n'amafaranga 2900. Magana angahe? Magana 209 n'amafaranga 180. Nubwo uyu mugabo avuga aya mafaranga, uyu musore Gilbert ntiyorohewe n'abaturage kuko avuga ko amufitiye amafaranga arenga 1900 nk'uko abigaragaza mu mpapuro. Uyu musore ntiyorohewe n'abaturage aho ngo abona ko n'umurenge w'ubwawo wamutereranye. Muri 2020 nibwo abaturage bagiye kundega mu murenge mvukamo, mbwira executive namugani kubera ko akarere kavuze ko kari kutwishyuriza, nibura ni mudukorera ubuvugizi bazabona ko ibintu bikomeye, cyane ko ari gutangana mu mitiweli, abana bagiye no gusubira ku mashuri birashoboka vuba, bo wenda mwebwe bazabyumva. Executive w'umurenge wa Kinihira yarambwiye ati ibyo ntago bishoboka, ngendeba wowe wakusanije amata ukajyana aho yajyanye simazi. Uwo murenge wa kokare kagubwiye ko kagiye kwishyuriza, ntaga meya cyangwa se n'undi muyobozi wo karere yibera mu biro ntago ibaza umuturage aho nabyo abizi. Arambwira ati nutishyura ku itariki 30 nako papuro yabanyandikisha na gafite uzafungwa amafaranga ushakwe uri muri gereza. Uvuganye ku murongo wa telefone na rwiyemezamirimo utwara amata i Kigali akayavana kuri MCC ya Buyoga, maze we ahamya ko we n'akarere ka Rulindo iki kibazo bagihaye umurongo kandi kigenda gikemuka. Mu by'ukuri rero nyine nk'uko bakubwiye
ndetse nuko nubuyobozi wabucemuka bwumva twagihaye umurongo kandi kimwe kirakorwa rwose kirakorwa umurongo twagihaye n'akarere niwo turimo kandi birakorwa ubwo uwataragira amafaranga araza kumugeraho mu minsi ya vuba ko harimo si impungenge ko namwe mwaba murimo kugenda byanerwanjye mu buryo bwo kwishyura na buryo bw'amasezerano mwamwarakoze n'akarere ko mwagiye no kwa noteri icyizere kirahari ko byibuze mu gihe cya vuba abaturage bazagerwaho nyine uwo murongo twabihaye tukajya kwa noteri ni nawo murongo tugenderaho kandi wakomeje meya w'akarere ka Rulindo twamuhamagaye ku murongo wa telefone ntiyadufata tumwoherereza ubutumwa bugufi nabwo ntiyadusubiza twifuza ko yatubwira kuri iki kibazo ndetse akanahamya koko nimba kino kibazo kirimo kugenda gikemurwa nk'uko urwemeza mirimo yari amaze kubitubwira ariko duhamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Buyoga ahari MCC aduhamiriza kwirwiyemeza mirimo afitiye ideni abaturage koko yewe nabo ubwabo bashatse gufatira imitungo ariko bagasanga itamwanditseho tuza kusanga ikibazo kiremereye arimo amafaranga menshi kandi ubona ko kwishyura uwo munyakigali kwishyura biho bigora hanyuma tuza gukorana inama n'akarere tuza haza kufatwa umwanzuro ko guhera mu kwezi kwa gatanu buri tariki 15 azajya yishyura abakiriya be ariko tugira ngo kuko abonaga nta nyandiko ihari yashakwa kugira ngo umuntu akurikiranwe dushaka ko ayo ya mbere noneho atwemerera ko ahari ari yena afite abaturage hanyuma akabyandiko yabyo akanabisinyira ngo twagira ngo dutegure uko yaregwa birakorwa hanyuma atangiye kujya twumvisha ko agiye gushaka ko yishyura kuva mu kwezi kwa gatanu ayo y'amezi abiri ya mbere abiri n'igice ubwo mu kwezi kwa kari kugeza mu kwa kane ubwo ariko ikenze ni ya kabiri kwa kabiri niyo atarishyuwe hanyuma kwa gatatu n'ukwa kane ntabwo yarishyuye aho rero twagiye byageze mu kwezi kwa 11 agumya kutubeshya duhigihe dusanga bizagora ariko tubaza dukurikira kugira ngo dushake ukuntu twamurega tutegura uko yaregwa tubaza gushaka n'ahantu hava ubwishyu tugiye kureba dusanga nta n'imitungo asa naho imwanditseho uretse parisi rimwe twabonaga iri Bugesera turebye agaciro kayo dusanga itageza no kuri miliyoni 8 kandi afitiye abantu miliyoni zigera muri 18 kugira ngo isaha gusa mu karere ka Rulindo hagaragaye ikibazo nk'iki cy'abacunda ariko ugasanga umuturage akomeje gusiragizwa mu gihe aba yitabaje ubuyobozi dore ko uyu Gilbert we uba arimo kuregwa n'abaturage mu bunzi kandi w'ikibazo yakigaragaza akahamya ko kirengagizwa BTN TV mu karere ka Rulindo Ndimana Unda Jean Paul.